reka nongere ngwikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho waberereye hose mu Rwanda cyangwa se hanze ya rugo turagutse namakuru yacu namakuru tugenda tubagezaho buruko bukiye nuko bwije tugira ngo tumenye uko bihagaze muri iki gisata cy'imyidagaduro mu makuru uyu munsi rero ndaza kubwira ko Juno Kizigenza yasubije abamushinja nyine ku bindirimbo abahungu ukaburaza kumenya rero byinshi byihishe inyuma y'uyu muhanzi Juno Kizigenza ni indirimbo muri aya makuru kandi ndaza kubwira ko Davido yatangaje kagiye gutanga miliyoni zigera kuri 250,000 z'amafaranga y'u Rwanda zo gufasha impfubyi n'abapfakazi Muyandi makuru ndakubwira ko The Ben yamaze guheshura ko yakoranye indirimbo na Azawi anerekeza amaso kuri Winning Wagi iby'umuhanzi The Ben n'abahanzi bakoranye iyi ndirimbo bo muri Uganda ukaburaza kumenya byinshi kuri byo ndetse muri inkuru ndaza kubwira byaranze igitaramo cya mbere cyaherekeje Tour du Rwanda 2024 amakuru arambuye rero ni mu kanya gato cyane Reka amakuru yacu tuyare kuri inkuru ya Juno Kizigenza aho yasubije abamushinja kwiba indirimbo abahungu yu Juno Kizigenza rero yashize umucyo ku kibazo cy'abamushinje kwiba indirimbo yise abahungu aherutse gushyira hanze igakurikirwa n'amagambo y'umusore witwa Akado Cartoon washinje nyine studio ya Country Records na Juno kumwiba iyi ndirimbo yaramaze igihe ayishyize ku rubuga rwa YouTube uyu muhanzi rero yatangarije Radio Rwanda ko iki kibazo cyamaze gukemuka binyuze mu nzira y'ibiganiro yagiranye n'abarimo muneza kodo cyangwa se kodo Cartoon bakareka gukomeza guterana amagambo iyi ndirimbo yazamuye amagambo menshi ku mbuga nkoranyambaga mu minsi ishize bitewe na Kodo Cartoon uvuze ko bayimwe bya bayikuye muri Country Record dore ko yasohotse amaze icyumwe arashyize hanze yo yise Coca-Cola Shake indirimbo rero n'izindi zari kumwe zikubiye kuri album ye yari yise Macaveri ntizikigaragara ku rubuga rwa YouTube producer rero package wakoze iyi ndirimbo abahungu aherutse gutangariza Sunday Night ko yakoranye na Kodo Cartoon ubwo studio ya Country Record yakoraga injyana bise Afroga ko kodo rero ngo yatwaye bya bihangano bari bakigaho abishyira ku rubuga rwa YouTube nta burenganzira Country Record imuhaye cyangwa ngo ibimugurishe ubwo rero Country Record yari maze kunoza umushinga wa Afroga ko yegereye Juno Kizigenza bamuhindirimbo bise abahungu mu rwego rwo kumenyekanisha iyi njyana reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ya Davido aho agiye gutanga miliyoni zigera kuri 250,000 zo gufasha impfubyi uyu David Adekere uzwi nka Davido yavuze ko we n'umuryango we David Adekere Foundation bamaze gutegura miliyoni zigera kuri 250,000 uyashyize mu mafaranga y'u Rwanda ubwo ni amanayira 300 zigomba rero guhabwa ibigo by'impfubyi muri Nigeria uyu muhanzi rero yavuze ko agiye gutanga aya mafaranga nk'umusanzu ngaruka mwaka ku gihugu cye kandi ko amakuru y'uburyo azatangwamo azatangazwa ati ngewe rero n'umuryango wanjye tugiye gutanga miliyoni zigera kuri 300 z'amanayira ku bigo by'impfubyi biherereye mu bice bitandukanye bya Nigeria nk'umuhanzi nk'umusanzu ngaruka mwaka ku gihugu cyanjye uburyo rero izatangwamo nejo subwa mbere rero uyu Davido tanzu musanzu ko gufasha impfubyi kuko mu mwaka 2023 yatanze miliyoni 237 z'amanayira naho muri 2022 agatanga miliyoni nanone zigera kuri 250,000 zo mu mafaranga yahariya muri Nigeria nkuko rero nari nababwiye The Ben yamaze guhishura ko yakoranye indirimbo na Azawi anerekeza amaso nyine kuri Winning Wagi uyu muhanzi Mugisha Benjamin uzwi cyane mu muziki nka The Ben yatangaje ko yamaze gukorana indirimbo n'umuhanzi kazi Azawi wo mu gihugu cya Uganda The Ben rero yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ryo muri Uganda aho yavuze ko indirimbo yamaze gukorwa hagati ye ndetse na Azawi gusa yirinze guhishura nyine igihe iyi ndirimbo izagira hanze The Ben yagize ati mfitanye indirimbo na Azawi kandi yamaze no gutunganywa atuba igisigaye no kwishyira hanze tukayiha abakunzi bacu yongeyeho ko rero ubu imbonize agiye kuzitera ku muhanzi kazi we ni ngwagi nawe bagakorana indirimbo ati kuko ndamukunda cyane ni umuhanga cyane Uganda rero ni mu rugo ati Uganda ndahakunda cyane atangaje ibi rero mu gihe ari kubarizwa mu gihugu cya Uganda aho yari yerekeye yo mu gitaramo nyine cy'urwenya cyangwa se comedy store wagitegurwa n'umunyarwenya ukomeye Alex Mahangi akaba rero yaragikoreye yo kuwa 14 Gashyantare
ku munsi w'abakundana The Ben Rowe wavukiye mu gihugu cya Uganda agakurira mu Rwanda ntabwo ari azawi gusa wo mu gihugu cya Uganda bakoranye indirimbo kuko ari niyo afitanye na Sheba Karungi bise Binkorera ndetse akaba niyo afitanye na Remana Makura bise This Is Love reka amakuru yacu tuyerekeze hano mu Rwanda nanone aho tujye kurebera hamwe ibyaranze igitaramo cya mbere cyerekeje turudi Rwanda 2024 abahanzi nyarwanda ro biganjemo abo mu kiragano gishya cy'umuziki w'u Rwanda bamaze kuba batanga ibyishimo ku baturage bo mu karere ka Huye mu rugendo rutangiza ibitaramo bine bizarekeza isiganwa ry'amagare rya turudi Rwanda 2024 riri kuba control yaryo ya 16 iki gitaramo cya mbere ro cyabereye muri ka Free Zone cy'umujyi wa Huye mu majyepfo y'u Rwanda mu ijoro ryo kuri wa mbere ku itariki ya 19 Gashyantare 2024 nyuma yuko rero hari hasojwe agace ka kabiri ka turudi Rwanda 2024 kegukanwe n'umunya Israel w'imyaka 26 ukinira Israel Premier Teach Ottoman cyaririmbiwemo rero na Senderi Hit Micho the Best Bwiza Juno Kizigenza na Bushari baririmbanye indirimbo kurura ubwo rero Bushari yarageze ku rubyiniro yashimangiye ko indirimbo ze zacengeye kugeza kuri album ye yise Full Moon yitegura gushyira hanze uyu mugabo rero yaririmbye indirimbo ze zirimo nka Kenya Trap Juno Kizigenza rero we yari yitwaje ababyinnyi b'abasore n'inkumi binjirira mu ndirimbo ze zirimo nka Ndabura Royo n'izindi zigiye zitandukanye yunganiwe na Neo Bosco witwaje ku rubyiniro ababyinnyi batandukanye barimo abazwi ubundi aririmba indirimbo Eminado aherutse gushyira hanze n'izindi Senderi Hit rero yongeye gukora benshi ku mutima ubwo yinjiraga mu ndirimbo ze zigaruka kuri gahunda za guverinema uyu mugabo rero yaririmbye indirimbo ze nk'ibidakwiriye nzabivuga ati niyo twicaranye n'izindi uyu muhanzi rero yaherukaga kuririmba mu gitaramo gisengiza intwari cyabereye muri Kigali Conference and Exhibition Village ahazwi nka ka Kigali iki gitaramo kandi cyaririmbyemo umuhanzi witwa Pama uyu musore rero asanzwe ari umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye yaririmbye indirimbo nka naragusariye yakoranye na mukuru we Eri John Micho the Best we rero warumaze igihe kinini adataramira ihuye yinjiye mu ndirimbo ye yise akabizu yakunzwe mu buryo bukomeye uyu mugabo rero weretse gushinga inzu ifasha abahanzi mu bya muzika cyangwa se lebo ku rubyiniro yari kumwe n'abasore b'ababyinnyi bamufashije gutanga ibyishimo muri iki igitaramo Bibitaramo rero bizaririmbamo abahanzi 9 barimo nka Dani Vumbi, Kenisoro ndetse na Afrique bataririmbiye mu mujyi wa Huye musanze rero bazakira ibitaramo bya Turudi Rwanda Festival ku itariki ya 22 Gashyantare 2024 naho mu mujyi wa Kigali bazataramirwa naba bahanzi tariki ya 25 Gashyantare 2024 mu bihe bitandukanye rero abahanzi bo mu Rwanda bagiye bahabwa akazi ko kuririmba baherekeza Turudi Rwanda umwaka ushize ibitaramo nk'ibi byaririmbyemo abahanzi barimo Senderi Hit Chris Ize Bwiza Marina Platini Micho the Best Neo Bosco ndetse na Kenisoro irushanwa rya Turudi Rwanda rero rikunze kuba mu ntangiriro z'umwaka aho kuri iyi nshuro iza mu cyumweru cyo kuva ku itariki ya 18 kugeza ku itariki ya 25 Gashyantare irushanwa rero rikaba rigeze ku itariki ya 21 urumva hasigayemo iminsi 4 rikarangira risiganwa kandi ryitabirwa n'abakinnyi bavuye mu bihugu bitandukanye byo ku isi aho rimara icyumweru rizenguruka ibice bijye bitandukanye by'u Rwanda reka nkubwire ngo babanye natwe amakuru y'uyu munsi reka amakuru yacu tube tuyahiniye ahangaha nkubwire ngo wakoze cyane anarwo bwa mbere rero udusuye ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru tugende tubagezaho ajya atandukanye buruko bukiye nuko bwije turabakunda cyane.